yego baramubazaga asubiza nanjye ubwanjye bambaza ngo uburyo bashimira Imana yuko batsembeye bikavaho baje hano bafashe akaboko tuzavuga tuganira iyo bambwira bikurikije yego bakagira ngo bikurikije izi saha batangira mubaza ababwire ngo mujye kubaza nyoko n'umwana we yaramwifura yarabibonaga kugira ngo baze nyoko wanyu ari bakeneye ntabwo rimisa ariko ntabwo imbaraga zanjye kuko byari biri mu rugo sinagusa muri y'umwana sinabona n'amavuta ye nanjye nabikoragamo ariko nagira ikibazo yego kuba waratsindiye tukagenda tuganira ubu rwose noneho ntabwo bikimeze nabi utwo dusigisigi natwo turacika mu izina rya Yesu. Iyi humura Imana iragukunda rwose, ibyo yakoze byose byari ikigaragaza ko igukunda, kandi ikindi n'aba bose bakira kubera ko wabazanye n'umutima wawe wo gukunda Imana, uko uyizera. Kuba abantu babwira bagakira bakaza bakumva ijambo bakabona ubwo buhanuzi bugasohora, ukuba wabashyizemo nyine Imana icyo yakoze n'icyo ibashije gukora, nabo bagakunda bakizera. Rero humura, Imana izakugira umuntu ukomeye ubasha kuyivugira no kuyikorera. Imana wayivugira kandi ikamamara cyane. Genda ugubwe neza kandi ubone ibyo ukeneye byose. Amahoro abeho mu rugo, ugende ububasha Imana igushyizemo bugiye gukoreshwa nawe cyane. Imana iguhaye ububasha bwinshi, ukomere.